Yesu Kristo nashimwe. Bene data dufatanyije urugendo rugana mu ijuru, ikiganiro nakagaruka ni Kanguka Mutima Wanjye. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ijambo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 42, umurongo wa 2 ndetse n'uwa 3. Ahangaha barimo bavuga umugaragu w'Uwiteka ninde? Umugaragu w'Uwiteka ni Yesu Kristo. Kandi ubu turi ahangaha twahawe icyitegererezo, turafite kuba abagaragu b'Uwiteka, ndetse turenze n'abagaragu, ahubwo ubu turi abana b'Imana. Ariko hari uko dufite kuba twamera. Umva, umugaragu w'Uwiteka ibimuranga: ntabwo azatongana, ntabwo azasakuza, kandi ntazumvikanisha ijwi rye mu nzira. Kandi urubingo rusadutse ntazaruvuna, n'urumuri rucumba ntazaruzimya, ahubwo azazana gukiranuka by'ukuri. Ese mwene data, izi ndangagaciro z'umugaragu, z'umwana w'Imana, ese urazujuje? Ese ubona udatongana? Ntabwo ujya ukunda kugira impaka za ngo turwane? Ese ntusakuza? Ibintu uvuga ubivuga n'ubwitonzi, cyangwa niyo ubivuga ubivuga n'ihanjagari? Ntazumvikana ijwi rye mu nzira. Ese ntabwo waba ufite ubwibone? Ntabwo waba ukora ngo bakubone? Urubingo rusadutse ntazaruvuna. Ese iyo uhuye na mwene so afite intege nkeya, ntabwo amagambo umubwira nayo kumukomeza, cyangwa se amagambo umubwira n'ay'urucantege, ko atazagera mu ijuru, ko atazabona ubwami? Ndagira ngo urubingo niba rusadutse, cyangwa se ukabona umuntu acumbagira, muvandimwe, umwongereremo imbaraga, ndetse unamusengere, unamusabire kugira ngo Umwuka Wera muyobozi akomeze kumuyobora. Ngo urumuri rucumba ntazaruzimya. Ese iyo ubona umuntu atangiye gutera intambwe, si weho uba intaza, si weho uba igisitaza cyatuma adakomeza kugira ngo yake? Imana yacu niturengere. Ngo ahubwo azazana gukiranuka by'ukuri. Narakijijwe kugira ngo n'abandi bakizwe. Nawe wibaze: ese abuhamagarira kugira ngo bakizwe, bakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, nibaramuka bakijijwe nk'uko ukijijwe, bazabona Imana? Inama nakugira ni uko wagira izi ndangagaciro: udasakuza, udatongana, ndetse utumvikanisha, udashaka kumvikanisha ijwi ryawe mu nzira, ndetse urubingo rusadutse utaruvuna, n'urumuri rucumba ukarufasha kugira ngo rwake aho kugira ngo uruzimye, kugira ngo ube umugaragu w'Uwiteka nyakuri uzazana gukiranuka by'ukuri. Murakoze. Ikiganiro ni Huguka Mutima Wanjye nakagaruka. Mwari kumwe na Pastor Deo. Ndabakunda, tuzajyane mu ijuru. Narakijijwe kugira ngo n'abandi bakizwe.